Aha, turongerera turagarutse. Ngiye turagarutse, tangira ucunge ingwa kugira ngo tudode ipantaro yacu neza. Tugiye gukata ipantaro. Tugiye gukata ipantaro, tugiye gutangira ducunge ingwa. Ubushize ari ibintu twize nabonye byarabaye byiza cyane. Ndabashimiye. Uburebure tugabanya kane tukabona umurongo w'umupantu, uburebure ni itatu gatanu twagabanya kane tukabona umunani n'igice n'irobo. Urumva umunani n'igice n'irobo bijya kuba icyenda, warangiza ukagabanya kabiri ku murongo wo mu mavi, ushyiramo ibipimo by'umukiriya, ukongeraho reserve de couture cyangwa se urukubiro rwa rimwe n'igice. Munkundire tujyane, munkundire twige ibintu byose tubyige neza kugira ngo hatagira na kimwe kiducika. Kandi wowe mushyashya ubonye video bwa mbere cyangwa se urubuga duhuriyeho bwa mbere, kora kuri subscribe. Nawe usanzwe dukurikirana, kora kuri like, kore kuri share, usangize inshuti zawe. 24 kugabanya kabiri turabona 12. Hano dushyiramo ibipimo bye mu kibero tugabanyije kabiri, hadukuraho rimwe ku mufuka, tugashyiramo ibipimo byo munda tugabanyije kane, twarangiza tukongeraho igice, tukongeraho kabiri. Ubwo ahanga kubera ko atashaka icupa cyane, turakora 15. 15 turagabanya kabiri, dushyiramo karindwi n'igice. Turangiza duce umurongo wacu ugororotse neza. Hano ibipimo byagarukiye tubahuze n'ibipimo byagarukiye mu matako. Noneho aho twashyize akamenyetso twinjira amaremo, hano naho twinjiremo igice. Dukomeze ahuze imirongo gutya. Noneho uyu murongo uraza ukawuhuza n'aha, ukagenda uberereka gake gake uheta kugira ngo ipantaro ize kuza ifite forume nziza. Birababaje kuba waraguze smartphone cyangwa se wifitiye mashine ukaba utamenya kudoda, ni ibintu bibabaje cyane. Hano uzamuka kabiri, ukora akantu kameze nk'umuheto, warangiza ugahuza aha ngaha kuri rimwe no ku murongo w'umupando, ugashyiraho rimwe n'igice ku mufuka, gatandatu n'igice cyangwa se gatandatu uburebure bwawe urakorera umufuka. Hariya hepfo wongeraho igice, hariya hariya ni igice kiri kwinjira. Ntangiye turakata. Nkwibutsa muntu mushyashya, kora kuri subscribe kandi nkwingingira kureba iyi video kugira ngo uyirebe paka irangiye, nibwo uzabimenya neza. Kandi igihe dukurikirana buriya nkunda kwigisha abantu bantu gutya, ndabikunda cyane. Hano uca sinye cyangwa se ukahashyira akamenyetso, hano naho ukakata ugahita urambura igipande cy'inyuma, uhita ugicurika, uhita ugicurika ukagishyiraho gicuramye kugira ngo mu rwego rwo kugira ngo utubure igitambaro cyawe he kugira igipfubuzi. Bino by'imbere ukabanza ukabikuraho, warangiza hano kongeraho rimwe n'igice, igipande cy'imbere buriya kiba kiruta icy'inyuma, ntimukagire ngo birangane. Igipande cy'imbere kiruta icy'inyuma, hano ku murongo w'umupanda buriya ni kabiri n'igice n'imbere. Noneho aha ngaha turongeraho ya rimwe twari twakuyeho mu gihe twari turi gukata. Niturangiza hano turongeraho rimwe n'igice mu burebure, uyu murongo tuwuhuze na hariya mu nguni hariya. Noneho dushyiremo ibipimo tugabanyije kane byo munda, turangiza twongereho kabiri. Iyo kabiri se ivuze iki? Iyo kabiri ikintu ivuze ni rimwe ya pense na rimwe ya kutire inshuti zanjye. Aha naho uca umurongo kugira ngo ujye kubona urashyira ibipimo, utambika kabiri. Amara gutambika kabiri uyu murongo ukawuza naho wenda ibipimo byagarukiye, ugahita wikorera akantu kameze nk'agahese, ugafata umukasi wawe ugakata. Biba birangiye. Noneho tugiye gukora umufuka, utambika kane ukamanuka gatatu n'igice, umufuka buriya ugira gatanu. Ariko iriya pesi aba ari icyitonde kuko
uko byagenda kose ugomba kujya muri kimwe cya kabiri none ufite ufite gatanu kenshi biringanye na kabiri n'igice urabona hari nshyizeho n'akantu k'agatesi kugira ngo ubone ko ari amashusho noneho ntabwo ari gukata rwose mu banyeshuri banjye ndabakunda ushaka umwe muri abanyeshuri cyangwa umwe muri ba mwarimu ariko ibi bintu mbyigisha ni byiza ni iby'ingirakamaro none se urabona duhise dusirifira ariko iyi videwo yisangize niba ubona ari nziza ndakwinginze yisangize inshuti zawe kora kuri like ariko inshuti zawe rwose nazo zibwire zikore kuri subscribe kugira ngo zigume mu muryango wacu kugira ngo tujye dukurikirana amasomo menshi amakote amapantaro amaribaya mbese ibintu bye byose bibaho badodo nge nzabikugezaho kandi ikiguzi ntacyo ni ugukora kuri subscribe gusa byonyine warangiza ukiga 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 byose byose zanjye numva numva nta